bakuru abakenura mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri, akunda umugore we akamuha agaciro, azi ko ari umufasha ntamufata nk'umugaragu. Abasore bacyubaha ibiti by'ikuririza, abakobwa b'amabuye akomeza imfuruka, tuzabona iterambere ryihuta mu miryango, mu itorero no muri rubanda bashima Imana, mu itorero no muri rubanda bashima Imana. Reka tubasuhuze mwese abadukurikirana binyuriye mu biganiro dutanga. Uyu ni wa mwanya mwiza aho mugiye kongera kuganira n'abagorozi bakuru umurimo w'ivugurura n'ubugorozi. Tukaba rero twishimiye kongera kubana namwe. Njye amazina yanjye nitwa Karahamuheto Jean Pierre, nkaba ndi kumwe rero n'umusaza hano, reka bibwire. Nzungu Gadi. Tukaba turi ababwiriza butumwa rero. Twishimiye rero kubana namwe mu kiganiro tugiye kugira kijyaniranye n'umuryango, ariko reka tubaze insanganyamatsiko uko yitwa, tuyibaze muzehe ugiye no kutwigisha. Urukundo n'ubucuti mu muryango nibwo dufite. Urukundo n'ubucuti mu muryango. Murakoze cyane. Nk'uko mubyumvise atubwiye ko ari urukundo n'ubucuti mu muryango, kuko imiryango itarabaho kandi no kuremwa kwayo bituruka ku Mana. Nta kiri hano kuri isi kitaremwe, ibibaho byose biri under control y'Imana. Imana niyo ibikontorora, niyo umugenga wabyo. Reka rero dusabe muzehe abanze asenge, nyuma yo gusenga tuze gukomeza ikiganiro cyacu. Agiye gusenga, noneho namara gusenga turaza gukomeza ikiganiro. Murakoze. Data wa twese turagushimye, udukundiye kubaho kugeza muri aya masaha. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugiye kwiga ijambo ryawe n'inama wahaye umuntu kugira ngo amererwe neza. Turagusabye ngo duhe kumva kandi buri wese yumve ibimureba. Tugushimire izina ryawe, tubyambaje mu izina rya Yesu, amen. Amena. Murakoze cyane. Nk'uko amaze kubitubwira, tumaze kubona ko tugiye kurebera hamwe urukundo n'ubucuti mu muryango. Reka rero tubahe umwanya mutubwire nyirizina ibikubiye muri ibi mugiye kutwigisha no kutuganizaho muri aka kanya. Murakoze. Ku bantu benshi cyane badakurikirana nyirizina iby'iyobokamana, ubundi iyobokamana rigizwe n'urukundo nyakuri, by'umwihariko mu muryango. Ku batabizi, mu muryango iyo hatunganye, uvuga ngo iwanyu, iwacu, iwawe, twese hatunganye, itorero ryaba ari ryiza, igihugu cyaba ari cyiza, amahoro n'umutekano byaba bihari. Niyo mpamvu ibyigisho byo kwigisha umuryango biri mu nkingi zikomeye z'ivugabutumwa. Noneho ku bw'ibyo icyo turi bwiteho cyane ni urukundo n'ubucuti mu muryango. Turatanga ibyitegererezo bibiri muri Bibiliya. Igihe Imana yari imaze kurema Adamu, yavuze ijambo rimwe ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Kubaho k'umugore kwari ukumara irungu umugabo. Noneho ubwo yari amaze guhabwa uwo mwanya wo kumara irungu umugabo nawe abibonye mu bwenge bwe butari bwari bwatokorwa ngo buhure n'inzoga n'itabi n'ibindi biyobyabwenge n'intambara n'ibihombo n'ubukene, nawe yaravuze ati uyu nakara ko mu mara yanjye ni igufa ryo mu magufa yanjye. Ni Itangiriro 2 umurongo wa 18 kugeza 21. Aya magambo y'ubwayo Imana yavuze ngo si byiza ko aba wenyine. Umugabo nawe arebye aravuga ati ni ukuri, uyu nakagufa ko mu magufa yanjye. Ubwo murumva ko byanze bikunze umugabo agifite ubwenge bugihagaze neza, yasanze umugore we ari akagufa mu magufa. Umuntu afite amagufa 226, ariko umugore yagira ngo n'utugufa twatundi dutuma umuntu agira byango mu Gifaransa baravuga ngo sans os c'est pas de mouvement. Bangu iyo nta magufa no kwinyagambura ntako. Niyo mpamvu turi bukurikirane nibura ngo buri wese ase n'umuntu ukurikiranye neza. Rero Adamu yabonye, Imana yabonye ko Eva yamara Adamu irungu. Adamu nawe abona uwari akagufa ko mu magufa ye n'akara ko mu mara ye.
naho mu bwa kabiri bwa Petero igice cyawo bwa mbere bwa Petero 3:4-6 watubwira ko abagore ba kera bose ngo bari bazi kwirimbishisha, reka mbisome, barimbaga ariko bakoreye mu bintu byiza bibiri. Bwa mbere kwari ukubaha abo bashatse, kabiri kwari ukubabeza mu mutima. Ibyo bintu bibiri byombi byatumye babona ibyo ngiye gusoma ahangaha. Haranditse hagira hati 4, ahubwo ubu w'imbere uhishwa mu mutima, umurimbo utangirika w'umwuka ufite ubugwaneza n'amahoro, ni wowe w'igiciro cyinshi mu maso y'Imana. 5, abagore bera ba kera biringiraga Imana niko birimbishaga bakagandukira abagabo babo, nk'uko Sara yumviraga Aburahamu akamwita umutware we. Namwe muri abana b'uwo, niba mukora neza ntimugira ubwoba buhamo. Urumva ko iyi ngingo tutari butindeho cyane. Abagore ba kera aho kwihutira kureba ku musatsi, ku nzara, ku myenda, guhora kwa tayeri, yarangiza ngo babohisha imisatsi kandi bakanisha imyenda, ahubwo bari bafite umurimbo w'imbere mu mutima. Uwo murimbo w'imbere mu mutima ngo wari ubugwaneza n'amahoro. Gushaka amahoro mu muryango, gushaka ineza mu muryango, gushaka ubwumvikane mu muryango, gushaka umushyikirano mu muryango, ni icyabo bagore ba kera baharaniraga, maze amahoro akaboneka mu muryango. Niwo wari umurimbo rero uruta kwambara ibishya, ibigezweho, mode, yarangiza ibyo byose ukeka, ariko imbere mu mutima nta kirimo. Abakera ntabwo ariko bari. Murakoze cyane. Reka tuvuge kuri iki. Birashaka kuvuga ko noneho urukundo n'ubushuti bikwiriye kubagarirwa, ariko umuntu yitayeho akajya mu mirimbo, kwirebaho umusatsi we, imitako ye, ibyo bishobora kugabanya rwa rukundo noneho n'ubucuti mu miryango iri hano kuri iyi si. Kuri benshi kwiyitaho kwatuma uteka bwisha, kwiyitaho kwatuma ubyuka kare kare, umugabo akagaburirwa n'umukozi, yarangiza abana bashobora gutakara aho ngaho. Kwiyitaho buri magufi haba haje mu cyo bita egoisme secret. Noneho kubwibyo uwo ukunda rero aguhora mu bwenge, wanga inzara ye, ukanga inyota ye, ukanga mu ruho we, ukanga irungu rye. Niyo mpamvu rimwe na rimwe wiyitayeho cyane, amaherezo yakwibuka ari wenyine. Kuri wenyine. Hari ahantu muvuze ku bijyaniranye no kwirimbisha, kw'ababyeyi cyangwa se kw'igitsina gore, mubivuzeho mu bijyaniranye n'umurimbo bari bakwiriye kugira imbere, ko ari umurimbo w'urukundo. Ariko nk'uko n'ubundi mu nsanganyamatsiko binarimo, ko hariho ubucuti ndetse mu muryango ndetse n'urukundo, ariko urukundo ngira ngo narwo hari ibyo rurebaho nubwo rutareba kuba inyuma. Navuga nti se umurimbo wundi w'abadamu ukwiriye kugarukira he? Ni ukuri ntabwo bakwiriye kuba abanyamwanda, ntibakwiriye no kwambara nabi, ntibakwiriye no gusokoza nabi, yego, ariko bikwiriye kwirinda agakabyo, ibyo bita excès. Yarangiza agakabyo, siga ku munwa, kuraho ingohe, umusatsi boha mu gitondo, shyiraho umusengo nimugoroba, shyiraho umweru ejo bundi n'umuhondo, ejo muri n'umutuku, yarangiza byaba bibayemo no gusesagura. Ahanini cyane, ariko reka tugane ku kintu dukeneye, ngo nibura buri wese yumve rwa rukundo icyo ari cyo. Kuko mu gitabo cyitwa Intekerezo, Imico n'Ubumuntu, paje 216 ho havuga amagambo agira ati urukundo dukundana ni imbuto y'isano tugirana n'Imana. Banga umugabo n'umugore batari bakunda Imana, gukundana nabo ubwabo ntabwo bakundana. Ahubwo nk'uko umuntu ahaha mu isoko akabona agatunga umuryango, ni nako umuntu ahaha ku Mana urukundo agakunda bi. Noneho kubw'ibyo kubera iki? Turabagize umuryango umwe kandi turakundana kuko Imana yadukunze. Bigereranijwe n'ubwo rukundo nyakuri rwejejwe kandi rwatojwe, urugwiro rw'abisi rw'amajyejuru n'ubucuti by'agakabyo budafite ubusobanuro, ni nk'umurama mu ngano. Uvuga ngo ubu buryarya, gukunda undi muri kurebana, yatambuka ukiha undi, yarangiza ubwo aba ari uburyarya wamukunze. Ubwo mvuze ngo umutima uharika, ubwo buryo buba bamaze gusa naho watwawe n'ikindi, kandi ntabwo washobora gukunda babiri mu mwanya umwe. Reka nse nk'uwaciye mu jambo, ni ibihe bintu byagaragaza urukundo k'umuntu arufite, cyangwa se ni ibihe bimenyetso wagaragariza umuntu ukamwereka ko umukunze bitarimo uburyarya? Reka dusomye cyane cyane mu muryango, ariko
aho niho nandi cyane nta rundi rukundo ndi kuvuga hanze, nta rundi bw'ubucuti bw'abagabo n'abagore, abagabo n'abandi bagabo, ahubwo ndacyari mu muryango. Aravuze ngo gukunda nk'uko Yesu yakundaga bisobanuye kutikanyiza no kwiyanga igihe cyose n'ahantu hose binyuze mu magambo no mu ndoro yuje ubugiraneza. Mbese ngiki ikintu gikenewe. Urukundo nyakuri ni imico myiza y'agaciro ikomoka mu ijuru, kandi impumuro yarwo igenda yiyongera uko rushaho gukwirakwizwa ku bandi. Urumva ko byanze bikunze uyu muntu nta kurambirwa, aragukunda kandi ni ingeso nziza. Rero hari ibintu navuga ko mu gitabo cyitwa kubaho mushyikiranye bakoresheje mu ijambo rikomeye, basobanura iryo jambo ubucuti. Aravuga ngo iyo umuntu ari inshuti yawe, aravuze ngo akubonamo icyiza atayobewe ko ari icyo ubura. Uvuga ngo umuntu yagukunda, nicyo gituma uzasanga urukundo umubyeyi akunda umwana we, ugasanga aramukunze aramuhetse, umwana akituma, umubyeyi akishima, ahubwo yasiba kwituma akariho umubyeyi ababara. Yarangiza ntabwo umwanda yarazanye ntabwo ari amafaranga, ahubwo ni ikimenyetso kindi. Umuntu yagukunda ashobora kubonamo icyiza, ndetse byonyine ubwabyo gusa icyo ni icya mbere. Akubonamo icyiza atayobewe ko hari icyo ubura, akakugaragariza ko akwishimiye byanze bikunze. Umuntu ugukunda akubonamo icyiza. Kabiri, ntayobewe ko hariho icyo ubura nawe udashobora, ariko buri gihe ahora akwishimiye. Uwo muntu aba ari gukunda, kuko ntabwo uba wujuje byose. Ntabwo uba wujuje byose, birazwi. N'imigezi ku isi ntingana n'ibiti. Bisobanuye ngo yena ntange nk'urugero, nimba ari ko mwashaka kwerekeza, ntange nk'urugero, umuntu ashobora kugira abana, bashobora kuba abanyembaraga, bakaba abasore, ariko mu bwenge ntibikunde. Bakongera bakaba abanyamibare, bakagira ubwenge, ku ishuri bakazana amanota ya mbere, ariko mu rugo ntacyo bashoboye. Ariko ugakomeza ukabakunda kuko ari abantu. Ukabakunda, ukamenya ateganya ko nibyo azageraho namara gukura azabishobora. N'ukunda ukorana ibyo byiringiro. Uhorana icyizere, kuko rwizera byose, niko Bibiliya ivuga. Urukundo rwizera byose, rukababarira byose. None nkavuga nti ko bimeze gutyo, urukundo rukwiriye kwihangana rukageza ryari? Urwo mu muryango. Urwo mu muryango rurihangana. Kuko haba igihe cyo umuvandimwe wawe, inshuti yawe, umwana wawe aguhemukiye, n'uwo muvukana n'umudamu, bikamera gutyo, bikaba intambara y'urudaca. Bikwiriye kugeza ryari? Ni ukuri biravuze ngo bazabana akaramata. Umugabo n'umugore ni akaramata. Ijambo akaramata ubwo ni ukugeza ku gupfa, ntabwo ari ukugeza mu ijuru, kuko hari abapfakara bakiri bazima. Noneho bambe bakiriho kandi Yesu ataragaruka. Ku ngingo ya kabiri, umuntu iyo ari inshuti yawe kandi agukunda, cyangwa se ari gukunda ahubwo bikera ubucuti, agaha n'umwanya w'icyubahiro mu buzima bwe, icyiza kiruta ibindi agushakira ni umunezero. Iyo ni ya ngingo ya kabiri muri cya gitabo cya Vive Communique. Yarangiza iyo umuntu agukunda, aguha umwanya w'icyubahiro kabiri mu buzima bwe, yarangiza icyiza kiruta ibindi agushakira ni umunezero. Bivuga ngo aguha umwanya w'icyubahiro, akagushakira umunezero. Iyo ni ingingo ya kabiri y'umuntu witwa inshuti yawe. Aguha umwanya w'icyubahiro, kandi icyo agushakira kiruta ibindi ni umunezero. Ku ngingo ya gatatu, ntimuhishanye aho mufite imbaraga naho mugira intege nke. Yarangiza aramubwira ati ko biri kose mugenzi wanjye, ibi byose sinjya mbishobora, jya wihangana, ariko bigeze ahantu njya birananira. Yarangiza noneho wajya kuhagera nawe ukamera nk'umuntu ugiye kwambutsa umwana mu byondo, ukamenya uyu mwana ntiyashobora kwisimbutsa aha. Yarangiza kuko mwamaze kumenyana, muziranye neza, mudahishanya, akaba arakubwira ati ahangaha ngira imbaraga, hano ntagira intege nke. Yarangiza nawe wahagera ukihangana, ukavuga uti aha ntajya hashobora ndabizi. Yarangiza aho muhukura icyizere n'aho abatera ubwoba. Icyo nacyo ukaba ushaka kubibwira mugenzi wawe, ukamubwira uti uri inshuti yanjye, iyo bigeze ahanjye ngira ubwoba, ariko akarenga akanakwihanganira, akanagufasha, akanagushyigikira. Umuntu yari inshuti yawe, azi handi ufite intege nke, ararenga akanagukunda, akakwihanganira, akanagushakira umunezero, kandi akagushyigikira handi dushoboye. Ibyo udashoboye guterura akabiterura. Yarangiza aho unanirwa kwihuta akagushakira kwihutisha cy'ibinyabiziga. Yarangiza aho unanirwa gutekereza neza akabara. Yarangiza amafaranga wazanye nibwo wacuruje no kumenya kacurujwe kose akakwandikira, byo ngibyo bwabyo gusa akakwakira. Yarangiza umuntu ari inshuti yawe, abazi naho ugira intege nke. Murakoze. Bibiliya ivuga iki ku rukundo rw'abashakanye, cyangwa se ku rukundo rukwiriye kugira umuryango? Ni ukuri Bibiliya mu Befeso igice cya 5 havuzwemo amagambo magufi ariko afite ireme. Mu Befeso 5 harimo aya magambo agira ati, aya magambo yo mu Befeso igice cyaho cya 5, Pawulo yavuze aya magambo abwira umugore ati, bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu.
naho umurongo wa 25 bagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira. Umurongo wa 28 uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Kunda umugore we aba yikunda. Ubwo mu yandi magambo ni nkaho muri abango mbese narwaye amara nkagira impatwe nayihata imikati n'amata ngo nkuko byagira hemorrhoid ubwo byabindushya. Ntabwo bishoboka. Ntabwo naba narwaye igifu ngo ndagihata impungure zumye n'ibindi byo kurya bikakaye. Ahubwo ko urugingo rwanjye buri gihe iyo rufite intege nke ngomba gushaka ibirufasha. Uko niko umugabo n'umugore bakwiriye kuba bakamenya neza ngo uyu harahananirwa uyu harahananirwa nzajya mpakora ntamuhase kuko nzi ku rugingo rwanjye aho kuri iyo ngingo rurwaye. Birashoboka bitewe n'iherekanyamurage, bitewe n'ibyo bita indemano, bitewe n'imirire, bitewe n'uburezi, bitewe n'akarere, bitewe n'igihe umuntu ashobora kugira ibyo bita faiblesse zimene cyangwa se iyo ni intege nke za kimuntu. Hakaba naho umuntu agira icyo bita nature pécheresse arangiza akaba gukora icyaha mbese bikorohera byonyine ubwabyo gusa. Ariko kuko aba ari urugingo rwawe ukamwihanganira, tumukubita, tumwirukankaho, tufuza kumwandagaza, tuhora mu manza, ahubwo uravuga ati uru rugingo rwanjye nakunze hari icyo rubura. Muri Bibiliya hagaragaye ingingo ebyiri. Izi ngingo hagaragaye ko umugore akwiriye kuganduka. Harongera hagaragaza nanone ko umugabo akwiriye gukunda umugore nk'uko yikunda. Muri izi nshingano uko ari ebyiri nihe nshingano iremereye kuruta izindi? Ni ukuri urebye wahawe ikikomeye kuruta ikindi. Ubihereye no mu ntangiro umugabo yarabwiwe ngo we wenyine ahawe umufasha. Kije gufasha rero ntabwo wagisaba umusaruro ungana n'urugufashwa. Ufashwa niwe ugomba gukora byinshi. Bisobanuye ngo gukunda bikomeye kuruta kuganduka. Kuganduka ni ugutegekwa ukabyishimira. Ariko gukunda ni ugupanga ikizatuma cya kindi kidakora ngo kinanirwe, kitagwa agacuho, kiticwa n'inzara, kiticwa n'inyota. Niyo mpamvu umugabo yiswe umutwe. Ubwo umusaruro wose wo mu muryango ukomoka mu mutwe w'umugabo. Murakoze, ariko reka tugaruke kuri iki ngiki. Ese hari ibishobora kwangiza urukundo rw'umuryango? Urukundo rw'umuryango hari icyarwangiza n'ubucuti bugacika? Ku bantu batabye nubwo ibitabo byo biratubwira ngo l'amour ne meurt pas. Iyo umuntu wamukunze ntabwo urukundo rupfa. Ahubwo hariho ibyo navuga ngo bihubuka abantu bagasa n'abakundanye kandi urukundo rutarimo. Noneho byo ngene bwabyo gusa kubabibonye. Hari igihe k'abahinzi hari igihe uhinga ibigori kikaza kigaheka ariko nta kigori kirimo. Noneho hari igihe nabo abagabo n'abagore benshi cyane bashyingiranwa ariko bagashyingiranwa imbuto ya nyiramo graine y'urukundo nta yari igeze bamo. Ahubwo ni uburanga yabonye, ni uburebure yabonye, ni amafaranga yabonye, ni uko imyaka yari imujyanye, yarangiza ubwo wenyine agasa n'ugukunze ariko atari cyakunze ahubwo afite ikindi. Akunze cya kindi wowe utarimo. Nukibura azaguta kuko inkweto itamukuye azahita. Cyo ngiro bwabyo gusa. Nkuko inkweto itagukwira ita. Niko bivuze. Noneho kubw'ibyo aha rero hari ibintu muri iki gitabo havuga neza ko hari ibintu 10 bishobora gutuma urugo ruba rubi. Baravuze ngo ni 10 principaux motifs de rupture conjugale. Impamvu 10 zishobora gutuma haba igikomere cyangwa se ingo zikomereka cyangwa se zigatana. Baravuze ngo ni ikiganiro inshyuro imvugo mbi mu muryango umugabo n'umugore batabwirana neza. Kabiri ni ukudasangira inyungu n'icyerekezo. Umugabo n'umugore umwe anyuze ngo imyenda undi atewe ya parcelle undi akavuga ati reka parcelle ahubwo guri gare yarangiza umwe akaba byo bita divergence d'opinion. Kumva ibintu kimwe bikananirana n'icyo umwe yungutse ntabwira udakamuhisha. Reka buri wese agahisha yarangiza ukaba ushobora kuburara umugore yacuruje cyangwa ukicwa n'inyota umugabo yahembwe. Ibyo bijya bisenya ingo. Icya kabiri ni ukutishimira. Icya gatatu ni ukutishimirana. Icya kane ni uguhemukirana. Icya gatanu ni ukutongera byanze bikunze ngo abantu bumve ko bashobora kwicara hamwe bakishimirana. Ku ngingo ya 5 ni amafaranga. Ya 6 ni amafaranga. Ku ngingo ya 7 ni ugupfa abantu. Byongera ubwabyo gusa bahari mukabipfa cyangwa badahari nabwo mukabipfa. Yarangiza mukabizizanya. Noneho ku ngingo ya 8 ni inzoga nazo ziyazisenya. Umuntu ashobora kwicara yarangiza aho kugira ngo arangiriza
yibuke ko umwana aziga, yibuke ko inzu izariho, ahubwo akajya muri kabari. Yarangiza bishobora gusenya. Ibyo nubwo mvuze ngo umugabo kujya muri kabari, ariko n'abagore hariho benshi cyane bajya muri kabari rwose. Yarangiza bamuhaye yo guhaha akanyuza iyo. Bamwe n'iziruti z'abagabo. Ku ngingo ya 9 aravuze ngo ni igihe umwe muri bo yumva uburenganzira bwe bugomba gusumba ubwa mugenzi we. Droit. Uburenganzira bwawe ukumva ko ari wowe ugomba kuzirikanwa cyane, n'undi akumva agomba kuzirikanwa cyane, kikaba ikibazo rero byanze bikunze muri cya gitabo twasomaga page 217 bakoreshejemo ijambo navuga ko buri wese yakwitaho kandi akanazirikana. Haranditse ngo urukundo ruhuza imitima, mwimenyereze gukundana no kwihanganirana, nibwo gushyingiranwa kwanyu kuzaba itangiriro ry'umunezero aho kuba iherezo ryarwo. Ubushyuhe bw'ubucuti nyakuri n'urukundo ruhuza imitima ibiri. Ubundi ubushyuhe bw'ubucuti nyakuri ni urukundo ruhuza ya mitima ibiri. Noneho kubw'ibyo ati ni umusogongero w'umunezero w'ijuru. Iyo abagabo n'abagore bakundanye aba ari wo musogongero w'umunezero w'ijuru. Buri wese agomba gukunda mbere y'uko asaba gukundwa. Noneho kubw'ibyo aba ari ikosa ribi mu muryango iyo buri wese yumva ko ari we wakundwa, ahubwo ugomba guharanira gukundwa. Ingingo ya 10 isenya urugo ni iyo umuntu yavutse. Iyo ba nyirabana bashyingiranywe, bivuga ngo iwabo w'umukobwa bashatse kuyobora rwa rugo cyangwa iwabo w'umuhungu bashatse kuyobora rwa rugo, nazo zirasenyuka. Ni ingingo 10 zituma ingo nyinshi zisenyuka. Reka ijye ku ngingo ya 4 rero y'ubucuti, kuko kwari gusubiza ikibazo mbe n'ibiki bisenya ingo n'ubucuti n'imibiri. Garutse ku bucuti rero, iyo umuntu ari inshuti yawe agutega amatwi, yumva amakuru ntayavuga ukundi. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Agutega amatwi kandi wavuga yarangiza ngo nibuka nk'umuntu umwe mugihe uwo bashakanye aramubwira ati ngwino ukarabe. Wari umuco w'Abanyarwanda ko abantu bakubwiye ngo ngwino urye, babanza kuvuga ngo ngwino ukarabe. Umubirere bimwe na bimwe. Avuga ati ngwino ukarabe. Ngo zindye. Ijambo gukaraba ngo mbe ukarabe zikuriye. Yarangiza ubwo ni inkoni. Arinda teya nugurere kugira ngo uze kurya byonyine bwabyo, ariko ubwo amagambo yarayahinduye ukundi. Niyo mpamvu iyo umuntu ari inshuti yawe agutega amatwi, amakuru akayumva umubwiye ariko ntayavuga ukundi cyangwa yahindure. Ku ngingo ya 5 y'ubucuti ahora yiteguye kukubabarira atabanje kukwandagaza. Iyo umuntu ari inshuti yawe akuba yiteguye kukubabarira, ariko anabona abandi baje akayicecekera batamubaza ngo mbe byari bigenze bite ngo avuge, atagera kwa nyina ngo avuga ko yabonye kose, atagera kwa se ngo avuga ko yabonye kose, atabwira adashaka umuntu agatatu hagati y'abantu b'inshuti n'Imana. Niyo mpamvu ku ngingo ya 6 tigera gusuzuguza. Ntabwo yagusuzuguza mu bandi, ahora yishaka. Irashobora no gukongorera izo inshuti zawe zije nzigire ndi. Mbwira uko ndi bwifate kugira ngo ntaza kubabaza inshuti zawe. Yarangiza ubwo nta gusuzuguza mu bandi. Icyo gituma mu migani 12:4 hatubwiramo amagambo maremare atubwira ngo umugore w'imico myiza ni ikamba ry'umugabo we. Mvuga ngo byonyine ubwabyo gusa urisomye, byonyine ubwabyo kumva Bibiliya kandi banayikunda. Bibiliya burya ishingiye ku bintu byinshi cyane ariko byerekeza ku muryango. Mu migani rero 12 harimo aya magambo agira ati murongo wa 4, umugore w'ingeso nziza abera umugabo w'ikamba, ariko ukoze isoni ni nk'umuhungu kiri mu magufa. Umugore ukoze isoni waduha amazi ngo muze muyihe. Yarangiza ariko wajya wihangana igihe abashyitsi baje ngo ntabwo ari abanjye ngo ni abawe. Yarangiza ariko mudutekera ibishyimbo ati ndabaha amashu n'ibirayi n'ibitoki bidatonoye. Yarangiza mbese ako gahimano. Niyo mpamvu umugore ukoze isoni ababaye nk'ikimungu cyinjira mu magufa ye. Rero ku ngingo ya 7 y'ubucuti, inshuti n'umuntu ubwira ibiri kuri mutima byose akarobanura mu ibyiza. Ariko wowe baravuze ngo muri iki gitabo cyonyine ubwacyo gusa bakoreshejemo ijambo riremereye cyane. Nakunda ko umuntu wese bakoreshejemo ijambo ngo un ami est quelqu'un sur qui on peut déverser tous les contenus de son cœur. Iyo umuntu ari inshuti yawe ni umuntu umenamwe ibikuri ku mutima byose, regret la paille, ukamumenamwe imbuto n'umurama. Byonyine ubwo bamara kubimenamo avuga ngo sacha qui ne mettrait tendre le prendra et en fera le tri.
akaba azi neza ngo nubwo byose mbimubwiye kaba mbimumenyeho afite ikiganza kinkunda kandi kinyitaho ararobanuramwo iby'ingenzi ibyo gutabwa afite yarangiza uwo niwe muntu witwa inshuti yawe conservera ce qui doit être azazigama igikwiriye kuzigamwa et avec le souffle de sa bonté fera s'envoler le reste bitewe n'ubwira neza gufitiye azatumura umurimo. Murakoze cyane, reka tugane ku musozo muri iki kiganiro cyacu tubaza yenda ikintu giheruka ni ikihe kintu cyabwirwa imiryango itakigira ubucuti itakigira ndetse n'urukundo muri yo haba ku bana ku babyeyi aribo abagabo n'abagore ni ikihe dusoza mwababwiraho inama nk'inama ndetse cyane cyane ijyananye n'ubukiransi bwo muri Bibiliya umuntu akwiriye kwirinda kuba ikibazo kuri mugenzi we. Kabiri ukwiriye kwirinda ko umuryango wawe uzaba iciro ry'imigani ku isi. Gatatu ukwiriye kwirinda guhangayikisha abandi. Kane ukwiriye kwirinda gukoza isoni aho uvuka. Ibyo nibwo buryo bwiza abantu bose bakabiharanira umwana kubaha aho uvuka ubwo nuvuga ngo mu muryango runaka aho waturutse yavuze ngo wabyaye nawe aramutswa n'abakwe ubwo mbese ni umugore warayagutuka ugahura na nyoko mu gitondo yarangiza mbe mwaramutse mbese ntumwishimiye ukurikije ko umukobwa we yagututse yarangiza ejo nawe wakubita umukobwa we yarangiza mwahura gato cyane yarangiza ati ngo uti mwaramutse ngo murebye nabi rero yabakubita ngaho uriye umukobwa yishwe n'inkoni. Ubwo rero kubw'ibyo iyo umuntu urugo rukundana ruruhura igihugu urugo rukundana ni ishema ry'umuryango urugo rukundana ni icyubahiro cy'itorero urugo rukundana ni umutekano w'igihugu byongera bwabyo gusa niyo mpamvu tukwiriye kuba n'intangarugero. Murakoze cyane, reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu noneho tubahe umwanya twatangiye dusenga mwongere musenge tubahe umwanya mwongere musenge ubundi tugane ku musozo. Murakoze. Shima data wa twese uyu mwanya turagusabye kugira ngo abagabo n'abagore abasore n'inkumi abakuze n'abakiri bato twese uduhe imbaraga yatuma dutunganya mu mitima yacu kugira ngo tubashe kubona umusogongero w'ijuru ari wo munezero wo mu muryango tubishimire izina ryawe. Amen. Uzibikwiriye kuri buri wese uturinde kujya dukenera gukundwa ahubwo duhatanire gukunda abandi cyane cyane duhere mu miryango yacu n'abo twashatse n'abo twabyaye n'abo tuvukana n'abaturanyi maze isi tuyihe umutekano n'amahoro turinde kuba ikibazo ku isi no mu muryango tubyambaje mu izina rya Yesu. Amen. Mugabo mwiza mu rugo we n'umutambyi mukuru abakenura mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri akunda umugore we akamuha agaciro azi ko ari umufasha namufata nk'umugaragu. Abasore bacyuba ibiti byikuririza abakobwa b'amabuye akomeza imfuruka tuzabona iterambere ryihuta mu miryango itorero no muri rubanda bashima Imana itorero no muri rubanda bashima Imana.